hari nyuma y'uko hakomeje kumvikana inkuru mugoroba washize abantu bavuga ko Rugaju Rigani ngo yaba yatashye ku bitangazamakuru, ariko cyane cyane abantu bakorera kuri Twitter babyandikaho ku nkuta zabo bavuga ngo Rugaju Rigani yatashye, ariko ntibagaragaze yaba yatahanye nabo uko byagenze. Nyine za nkuru z'ibihuha ziba zisirikira ahantu henshi cyane hatandukanye. Ibyo rero nk'uko babivugaga burya ntabwo ariko byari byagenze, kuko ku munsi wakurikiyeho uyu munsi wa none ku wa gatatu byari ibindi ku rukiko rwa gisirikare hano i Kanombe, aho Rugaju Rigani na bagenzi be barimo Ishimwe Ricard, Jangwan, Georgine n'abandi benshi cyane, benshi ariko bagera byibuza ku basivile 20 ndetse n'abasirikare 2. Abo bose rero uyu munsi bari mu rukiko. Byari ibintu bikomeye cyane, bari kuburanishwa bwa mbere na mbere ku bigendanye no kuburana ku ifungurwa, cyangwa se ku kuburana ufunze, cyangwa se kuburana uri hanze. Abantu bari benshi cyane uruvunganzoka ku rukiko hano, benshi ariko benshi cyane, bari mu madirishya kuko sare yari yuzuye byarangiye, ariko abantu ari benshi, ibitangazamakuru ari byinshi, abanyamakuru bakorana n'abangaba bagenzi babo, bagenzi ba Rigani, ba Jangwani, ba Biganiro Anta, ba Ishimwe Ricard n'abandi, nyine n'imiryango y'abandi bose bafunzwe, dore ko harimo abanyeshuri, hakabamo abakinnyi bo mu ntare. Igitangaje cyane harimo umumama utwite ukuriwe cyane, bigaragara rwose ko ari kuburana ariko afite n'icyo kibazo, ndetse hakaba hanarimo uhagarariye cyangwa se uhagarariye urwego rw'abagororwa mu Rwanda, akaba nawe ari kuburanishwa muri uru rubanza, umwofisiye mukuru cyane kabisa ufunganywe na bano bana. Abanyamakuru rero uri kumva cyane nibo basitari, nibo bahuruje abantu benshi, nubwo n'abandi bafite imiryango, ariko wumva ko abanyamakuru bo abenshi bari baje no kwirebera inkuru, kureba uburyo bashobora kubona iyo bavuga cyangwa se no kumva urubanza aho rugeze. Byari ibintu biteye ubwoba, ariko igiteye ubwoba si uko baburanye, ahubwo nuko hari abantu benshi cyane, kamera nyinshi cyane. Abanyamakuru ba RBA bari bahari baje gushyigikira cyangwa se kumva urubanza rw'umunyamakuru mugenzi wabo Rugaju Rigani, uvanyeho aba RBA, ubwo n'aba SKFM, inshuti za Biganiro Anta, ndetse n'inshuti za Jangwan, ba Georgine, n'iyo miryango y'abandi. Rero bari benshi cyane baje kureba ndetse no kumva uko uru rubanza ruri buze kurangira. Ababuranishwa bageze imbere y'ubutabera cyangwa se imbere y'urukiko byibuza mu ma saa 5 gutyo, nibwo batangiye kugira icyo bavuga. Byari ibintu bikaze rero, wahageraga bakakubaza kuko ababurana ni benshi cyane, umwanya wabaga ari mutoya, kandi bagomba bose kubwirwa ibyo bashinjwa bakagira n'icyo babivugaho. Abenshi rero bafite ababahagarariye mu mategeko cyangwa se abavoka babo baburanira. Birumvikana ko atari ugupfa kwishora imbere y'ubutabera, amategeko burya abagoranye. Abavoka rero babo bari bahari, yewe bazi neza n'amategeko, basobanukiye ibyo bajemo, ariko kamera nazo zari nyinshi cyane, uruvunganzoka rw'abantu mu madirishya, no kumva byasabaga guceceka. So rero nk'uko bisanzwe nyine mu rukiko baraguhamagara bakakubwira ibyo ushinjwa cyangwa se ibyo uregwa, bakagira icyo wumva ubivugaho. Ubundi ubushinjacyaha buba bufite dosiye yawe bwarayize neza, bakabona bakajya kubiganiraho, bakareba niba waburana utaha cyangwa se uri bufate iminsi 30 ufunzwe mbere y'uko uburanishwa cyangwa se usohoka. Nuko rero byagenze, ababurana baje bambaye impuzankano kuko bari kuburanishwa n'urukiko rwa gisirikare, kandi bivugwa ko bakoranye ibyaha n'abasirikare, ubwo bagomba kuburana bambaye nk'abasirikare. Uje mu rukiko bambaye umwenda w'icyatsi, nabo niko bari bambaye. Maze ubundi baraza bahagarara imbere y'urukiko, bagahamagara batatu bakabashinja cyangwa se bakabasomera ibyo baregwa, nabo bakagira icyo babivugaho. Abavandimwe rero Rugaju Rigani ndetse na Biganiro Anta bo bagendeye rimwe imbere y'urukiko cyangwa se imbere y'abacamanza,
babasomera imyirondoro yabo. Ndayishimiye Regan uzwi ku kazina ka Rugaju Regan ariko kamenyekanye cyane, ndetse na Biganiro Anta bari bari kumwe n'ubahagarariye mu mategeko, babasomera ibyaha bashinjwa ni ibyaha birimo gukoresha umutungo wa leta icyo utari ukwiriye gukoreshwa, harimo n'ibindi. Gusa ibigendanye no kuba barariye amafaranga ya Minadef cyangwa se ya APR FC ibyo ntabwo birimo. Maze rero nk'ibisanzwe abari kuburana urabizi nta kindi bahita bakora, kenshi ibyaha nyine bitaguhama uburana uhakana. Rugaju Regan ndetse na Biganiro Anta bamaze kubasomera umwirondoro ati ndashimiye Regan imyirondoro y'ababyeyi, ahavuka, aho ukomoka, ati se uwo ni wowe? Regan mu magambo ye meza atuje ati uwo ni njyewe rwose nyakubahwa mucamanza. Maze bajya no kuri Biganiro Anta nawe uhora wisekera bamusomera umwirondoro nawe ati uwo ni njyewe. Ubwo rero urubanza ruheraho rurakomeza, bamaze kwemera imyirondoro basomera ibyo bashinjwa, bakabaha n'umwanya ngo bagire icyo babivugaho. Regan na Biganiro Anta rero nta kujijinganya, babivuze mu ijambo rimwe, bavuze neza ko ibyo bari gushinjwa cyangwa se ibyo bakekwaho babihakana, nta ruhare babigizemo. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo byasabaga umwanya munini wo kwisobanura, ukaba kuvuga muri makeya, cyangwa se niba ubihakana, niba ubyemera ugatanga ingingo zikurengera, niba ubihakana ugasobanura impamvu uri kubihakana. Kubera umubare w'abantu benshi ntabwo uburana yawe ugafite umwanya uhagije wo kwiregura, kwisobanura ngo avuge ibintu byinshi, ariko ako kanya bikivugwa yahitaga asubira kwicara, cyangwa se we na mugenzi we bakagenda bagatanga ubusobanuro bwarangira bagasubira kwicarira. So Rugaju Regan na Biganiro Anta rero nabo bagezweho barasobanura baragenda. Uri kumva hari imiryango myinshi cyane n'abandi baburanishijwe, utabashije kuburanishwa n'umwe ni umubyeyi witwa Penina Fande Penina utigeze uburana kubw'impamvu nyine yatanze mu rukiko kandi zikemerwa, kuba twite, kuba ngo atarasoma neza dosiye ye n'ibindi byinshi cyane nyine yagaragaje mu mategeko, kandi ubwo byari byemeye, yarabifitiye uburenganzira. Bamuhaye rero cyangwa se basubitse urubanza rwe kazaburana ku wa mbere w'icyumweru gitaha ari ku itariki 18. So uyu munsi rero wari umunsi wa mbere bamaze gusomerwa, cyangwa se buri wese amaze kugira icyo yiregura, yaba abanyeshuri, yaba abakinnyi bo mu ntare, yaba abandi bantu benshi tutazi n'amazina yabo, ndetse n'uwo mugabo uhagarariye urwego rw'abagororwa, bose bamaze gutanga ubusobanuro ku byo bari gushinjwa. Nta kindi cyakurikiyeho keretse ubwo ubucamanza cyangwa se ubushinjacyaha bugafasha ubusobanuro bwa buri muntu uko byagenze. Abaturage bari benshi, rukumva no kumva neza ibiri kuvugirwamo imbere byari bigoranye cyane, byari gutega amatwi nyine witonze, ariko nyine nta bundi buryo bwari bukoreshwa keretse kwicara cyangwa se no kwitonda ukumva ibiri kuvugirwamo imbere. Ubucamanza rero n'ubushinjacyaha bavuze ko bamaze kumva ubusobanuro bwa buri muntu, ubwo igikurikiyeho ari uko bajya kuganira mu muhezo ku busobanuro buri wese yatanze, ubundi bakareba uburyo bakemura ikibazo. Gusa bikimeze gutyo, harimo ngo abifuzaga ko ibyo cyangwa se uwo mwanya wo kuburanishwa mu muhezo ngo bakaburaniye byibuze ku karubanda cyangwa se hagati mu baturage, kugira ngo n'abaturage bumve neza abashinjwa ibyo bari kuregwa, kuko ngo ibyaha bari kuregwa ari byo gukoresha umutungo w'abaturage, umutungo wa leta bari w'abaturage mu buryo butemewe, atari ibyo gukoresha umutungo wa gisirikare. Ariko none hakaba harimo izindi mbogamizi, kuko abarimo cyangwa se abari kuburanishwa harimo n'abasirikare nabo, kandi ubwo urubanza rwabo rudakwiriye kujya ku karubanda kandi ari abasirikare. So rero ubu nuko bimeze mu gihe batarasomerwa ngo tumenye abagaruka bazajya bajya kuburana bitaba urukiko, cyangwa se tumenye uko birangiye. Ubwo nuko inkuru yifashe kano kanya, ariko nanone baraza kugaruka bavuye kwiga neza ndetse no gusesengura ubusobanuro bwa buri umwe uwo ari we wese. Mu kanya kadatinze
turamenya ngo ese Rugaju ashobora gutaha, Jangwan, Biganiro Anta ndetse n'abandi benshi cyane, kugira ngo tumenye uko burangire. Turahabaye rero, ntukureho urushinge cyangwa se ngo ugire urwego gukanda subscribe buri kanya dukurikirane kuri Eden Talk. Turiyo, amakuru y'ingenzi y'ibanze yihutirwa turayafite. Ubwo rero mu kanya naho turongera tubarebere neza indi nkuru uko irabigenze. Ciao.